Nikomeze ku rutare, n'abandi n'umusenyi, n'abandi n'umusenyi. Umwijima n'umugisha, niringira imbabazi. Nongeye mbahaye ikaze mwese mukurikiye ibiganiro k'uyu muyoboro Garagara Gospel. Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi umwe ubwanyu, abagize imiryango yanyu, imitima yanyu, byose birindwe kugira ngo tutagirwaho umugayo ubwo Umwami Yesu agiye kuza. Ni inkuru y'akababaro rero, ariko ntijya imenyerwa, by'umwihariko akaba ari itabaruka ry'umubyeyi Dogiteri Charles Mugemana. By'umwihariko akaba yitaga ku ikipe ya ruhago yitwa Rayon Sport. Wenda ibintu byinshi barabimenye, ariko si byo ndi gukomozaho, ahubwo ni urupfu rwe, ariko rufite ubusobanuro bw'inkuru ikomeye yakomeza abasigaye, nk'uko umukobwa we Mugemana Yvonne uzwi nka Queen Cha yabigaragaje mu buhamya yavuze mu Byahishuwe igice cya 21 umurongo wa 3: "Numva ijwi rirenga rivugiye kuri ya ntebe rivuga riti: 'Dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize.'" Ni isomo ry'ibyiringiro, ariko biba bikomeye cyane kuko urupfu ntirumenyerwa, ni ikintu gihoraho mu buzima. Ndetse nanjye uvuga iyi nkuru n'undi no nawe unyumva, ku munsi nyirizina ibyo bizatubaho. Ni inkongoro buri wese azasomaho, ariko iragorana cyane kuko rwose birababaza, bisa nk'aho ari igice cy'ubuzima kiba kirangiye, dukomeje mu bundi buzima tutarasobanukirwa impamo yabwo, uretse ibyiringiro rukumbi by'uko dutegereje ubuzima bw'ahazaza aho tuzabana n'Imana Yehova Uhoraho Nyagasani mu isi nshya, mu ijuru, muri Yerusalemu nshya, ahatazaba imibabaro ukundi. Dr Mugemana Charles yavutse ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1958, akaba yaratabarutse ku itariki 13 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2026. Ubwo birumvikana ko yari afite imyaka igera kuri 68. Yabaye rero umuganga, ndetse akafasha by'umwihariko ikipe ya Rayon Sport, imwe mu makipe y'umupira w'amaguru izwi hano cyane mu Rwanda. Ayivuye cyangwa ayifashije by'umwihariko nk'umuganga w'ibanze wayifashaga bihoraho imyaka igera kuri 30 yose. Akaba yarazwiho mu biganiro bifasha ndetse no mu nkuru nziza rwose. Ubusanzwe yari umwizera mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ku itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi rya Nyamirambo, ndetse akaba n'umuririmbyi muri korali. Imana ihe ihumure umuryango mugari w'abagize umuryango we, abana basigaye, ubwo ni Mugemana Yvonne uzwi nka Queen Cha ndetse na murumuna we ndetse n'abagize umuryango. Mbibutse ko mama wabo cyangwa se umugore we nawe yari amaze iminsi asinziriye, bikaba byumvikana ko abo bana babaye imfubyi ku babyeyi bombi. Nanone ariko ubwo ni no kwihanganisha abakunzi ba ruhago, by'umwihariko abakunzi b'umupira w'amaguru bakunda ikipe Rayon Sport, ndetse n'Abanyarwanda muri rusange, umuryango mugari wa korali Umusamariya Mwiza ku itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi rya Nyamirambo, ndetse n'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi bose. Akaba yari n'umuyobozi mu itorero, ndetse n'Abajiya Jeunesse Adventiste, ubwo ni Abadivantisite bose muri rusange. Imana ikomeze gutanga ihumure, kandi nk'uko Dawidi yabivuze ngo: "Utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima ifite ubwenge." Aya masomo y'ingenzi ajya atubera ikintu cy'ingenzi tugomba no kumenya ko ku munsi nyirizina natwe tugomba gutabaruka, ariko dufite inkuru nziza n'ibyiza twasize n'ibigwi byiza bidukurikiye. Reka dukurikire ubwo buhamya. Njye ndishimwe Josue Maripasi. Yari asigaye akunda kutubwira ibintu wumva. Bimeze nk'aho hari ikintu ari kwitegura, wenda niko nabyita. Akunda kutuganiriza ibintu byinshi cyane birusha n'uko mbere yatuganirizaga. Nuko nyuma rero ni byinshi navuga kuri papa, ni byinshi, ariko yari umugabo w'intwari, w'indashyikirwa. Yatubereye umugisha ukomeye. Njye nkunda kuvuga ngo niwo mugisha wa mbere ukomeye nagize mu buzima. Ndashima Imana yamuduhaye nk'umubyeyi, yatumye tumenya urukundo, atuma twiga ubuzima, atwigisha ince zose z'ubuzima, atwigisha, aduha ubuzima bwiza, ariko anatwigisha ko iyo buhindutse ukomera. Yatweretse inzira zitandukanye z'ubuzima. Ndaza kugera ku gice cyo igihe yatangiye kurwara. Papa yatangiye kurwara ku itariki ya 1 z'ukwa 8. Icyo gihe ntabwo abantu benshi bahise babimenya. Yari umuntu wanga kuruhanya, yari umuntu wanga ko abantu bamenya ko yarwaye, ugasanga niba tunagiye no kwa muganga ntari gushaka ko abantu babibona. Ati: "Ntabwo nkunda ko abantu bamenya ko narwaye." Ati: "Baza umuntu kureka akazi ke ngo aje kunsura." Ati: "Mba numva ibyo bintu ari ukuruhanya." Noneho ku itariki ya 1 z'ukwa 8 mu ma saa 10 za mu gitondo nibwo twamujyanye CHK, hanyuma aba hospitalisé pendant 2 jours, bahita badusezerera. Umunsi wa gatatu twari dufite urugendo n'abandi bafamiliye. Ngiye kumva numva arambwiye ati: "Nanjye turajyana." Ndamubwira nti: "Se waruhutse ko ubona ukinaniwe?" Ati: "Oya." Ati: "Ahubwo ni nanjye ubatwara." Turagenda, tugenda dutwaye, ariko mfite inquiétude. Noneho yanambujije kugira undi mufamiliye mbibwira, ari njye njyenyine ufite iyo inquiétude. Ariko abakuze banjye basa nk'ababiremarka, barabibona ko afite faiblesse. Noneho nyuma rero nibwo muri icyo cyumweru cyangwa 2 ibintu byagiye bitangira kuza bihinduka. Ku itariki 15 z'ukwa 9, hari mu gitondo ku wa mbere, arabyuka aza muri chambre yanjye. Chambre yanjye irebana n'iye. Nkanguka mbona ndi iruhande, mpita ndikanga, ariko ubwo hari habanje kuba ayandi ma signes menshi y'uburwayi. Ndikanga, ndamubwira nti: "Bigenze bite?" Arambwira ati: "Nta kibazo, humura." Ati: "Ariko numvaga twajya kureba umu neurologue w'i Ndera." Twari twarigeze kujya kumureba uwo mudocteur. Ati: "Numvaga twajya kumureba tukamwereka résultats za MRI twakoresheje." Ndamubwira nti: "Nta kibazo, tugende." Tugezeyo nibwo yafashwe, afatirwayo turi mu biro bya muganga, araremba cyane. Kuva icyo gihe, iyo tariki nibwo yahise aba hospitalisé. Après une semaine badutransfera à CHK. Ubwo kuva icyo gihe ngira ngo twatashyemo nk'icyumweru kimwe gusa cyangwa n'indi minsi 4, ikindi gihe cyose twari turi CHK. Ubwo hagati ndibuka uko gufightinga nari mvuze yagiraga mu kazi. Umunsi umwe twari tuvuye kuri rendez-vous y'umu neurologue, ndi kumwe n'umukuze wanjye witwa Bientôt, yari yaduherekeje. Turainsista, turamubwira tuti: "Se ko tuvuye kwa muganga?" Yari yatangiye kuba faible, no kugenda birimo biramugora. Ndainsista, ndamubwira nti: "Wambabariye tugataha ukaryama?" Arambwira ati: "Oya." Ati: "Dufite match." Ati: "Ahubwo twihute njye kwishanja ngende kuri match." Turainsista, tuva Ndera turinda tugera hariya mu rugo ndimo ndamubwira nti: "Wambabariye, wambabariye?" Arambwira ati: "Oya." Ati: "Ngomba kujyayo." Icyo gihe mu driver amugezayo. Noneho ndamubwira nti: "Match nirangira uratubwira tuze kugufata," kuko we imodoka ye yari yayisize mu rugo. Noneho arambwira ati: "Ndareba." Ati: "Ndareba." Ati: "Cyangwa nshobora no kumanukana n'undi muntu." Uwo munsi ndibuka neza Rayon Sport yari yakinnye na ekipe yitwa Vipers. Noneho papa ava kuri match, kubera ukuntu atari arimo arakira ko ari kugenda aba faible, yanga kugenda mu modoka, amanuka n'amaguru. Bari bakiniye kuri Pele Stadium. Noneho amanuka n'amaguru agira ngo yongere akore ka ka marche, yongere yumve ahantu imbaraga ziri kugarukira. Mbona aje mu rugo, ndamubaza nti: "Se ntuzanye nande?" Arambwira ngo aje n'amaguru. Biranyenerva cyane, bintera ubwoba. Ndavuga nti: "Se ubu yagira ikibazo mu nzira?" Arambwira ati: "Oya." Ati: "Nashakaga kubigerageza." Ati: "Ariko," ati, "sinzongera." Ati: "Mbonye byari bigoye." Hanyuma uwo ni wo munsi yagiye kuri match bwa nyuma. Umunsi yaje kuri église nabwo bwa nyuma, yaje ari samedi, dusigaye mu rugo njye na petite sœur. Ubundi twari tumenyereye ko nyine aza culte irangiye nk'ibisanzwe. Ngiye kubona mbona 5:55 aragarutse, aza ku cyumba. Ubundi imbere nta nubwo yajyaga apfa kwinjira mu cyumba cyanjye, ariko icyo gihe yari asigaye ubona afite inquiétude, hari n'ibintu biri kugenda bihinduka. Araza ku cyumba, arambwira ati ngeze igihe numva muri église ngiye kwikubita hasi, ati: "Birananiye, mpise nsohoka." Icyo gihe ndibuka ko aribwo bwa nyuma, ariko twahise noneho dutangira kugira ubwoba cyane, kuko yari umuntu ukunda église, yari umuntu utatekereza ko yanasiba yahomba umunota umwe muri église. Ndavuga nti: "Buriya ubwo ahagurutse nuko byari bimeze nabi cyane." Icyo gihe tugira panique, ariko numva ndashaka kumureconforta, kuko ntekereza ko umuntu urwaye aba akeneye abantu bamuha icyizere kurusha uko nafocusinze kuri émotion ze kurusha uko mfocusinga ku zanjye. Ndamuganiriza, ndamubwira nti: "Humura, turagerageza, turashakisha, ntidufate n'izindi rendez-vous, tugende duhamagara aba neurologue bose tuzi, aba neurochirurgien." Ubwo turagerageza, tujya Faisal, tujya CHK, tujya dusubira i Ndera. Hanyuma no muri iyo minsi nabwo ndibuka umunsi wa nyuma yagerageje, yari umuntu azwiho kumenya gukura amenyo. Umunsi wa nyuma nabwo yakuye umurwayi biramunanira, afata kuko ikibazo cyari kiri partie yari iri kugira ikibazo ni partie y'iburyo, kandi akaboko niko yakoreshaga cyane. Hanyuma araza arambwira ati: "Atuzi ko nk'uyu murwayi bikananira." Ibyo byose tugenda tubona izo changement. Ikindi gihe gutwara imodoka nabyo bigira aho biranga. Donc byagiye biza étape par étape, tubireba tugira ubwoba. Nabivuzeho, nari umuntu mbere iyo bambwiraga ngo papa, wenda ubwo mbaye ntari hafi, ngo papa yarwaye grippe, narapanikaga, kuko yari umuntu utarajyaga urwara at all. Kugira ngo umenye ubundi ko yarwaye byari ibintu bibaho gake cyane, ni uko yabaga yasibye entraînement za Rayon Sport. Iyo bavugaga ngo yasibye entraînement, nahitaga mvuga nibyo byose, yarembye. Aho n'abandi hose nagombaga guhita mboneka vuba, tukabanza tukamenya ibyo ari byo, ariko byabagaho gake. Yari umuntu uri en forme cyane. Ubwo rero no kumbwira gusa ngo grippe bikantera ubwoba, tekereza rero kubona izo process ziri kugenda ziza umunsi ku wundi. Ntabwo byari byoroshye na gato, ariko nkajya nsenga Imana. Ndibuka hari isengesho, hari ijambo nari nsigaye mvuga buri munsi mu isengesho ngiye kujya CHK kumurwaza. Narasenga nkavuga ni: "Mana, unkomeze kugira ngo nkomeze papa, undinde gucika intege mu maso ye." Numvaga it was the only thing I could offer, kuko yarakeneye support iri émotionnel, nta kindi twari gukora. Hanyuma ubwo twaje kujya CHK, tumarayo igihe, biba ngombwa ko bamukorera opération. Hanyuma ndibuka ajya muri opération, ndamubwira ni: "Papa, t'inquiète pas, ça va bien se passer." Aragenda, aragaruka. Kuva yakorerwa opération, bagiye babivugaho, ntabwo yigeze yongera kuvuga. Rero ntabwo byoroshye, kuko umuntu nka papa wabaga ufite byinshi byo kubwira abantu kandi by'ingirakamaro, kumara ayo mezi yose tumuri iruhande adashobora kutuganiriza, by'umwihariko twebwe hari byinshi twari dukeneye kuvugana nawe. Hakaba hari igihe numva mfite ikintu nshaka kumubaza, ariko natekereza ko nananirwa kunsubiza ari bube frustré, nkahitamo guceceka kugira ngo bitamutera ikindi kibazo nanone. Tubibamo. Ndashimira cyane tante Mama Safi. Kuva umunsi yamenye ko papa yarwaye, yagiye mu bitaro, yahise areka ibintu byose, gahunda ze zose zishyira ku ruhande, araza aramfasha turwaza papa, ndetse na oncle Samuel, Papa Alliance. Kuva ku munsi wa mbere babimenye kugera. Ejo bundi yitahira bari bahari, nta munsi n'umwe basibye. Baramuririmbiraga, baramusengeraga, yaba mu gihe yaba ameze neza, yaba mu gihe cy'uburibwe. Ndabashima cyane, baramfashije. Babivuzeho, nubwo bwose papa atashoboraga kuvuga, ariko ijambo "amen" yararivugaga pe, igihe cyose umusengeye. Hanyuma hari n'ikindi gihe yashoboraga kuririmba indirimbo zo mu gitabo. Abantu twese ntitwabyumvaga, umuntu uburyo adashobora kuvuga ariko akaba ashobora kuririmba, akajya agira igihe rimwe aducira amarenga, tukamenya, tukaza kumenya indirimbo ashaka, bakayiririmba, ukabona arishimye cyane. Tante rero yamubaye hafi, aguma amusubizamo ibyiringiro. Hari ikintu nibuka papa agitangira kurwara yambwiye, yarambwiye ati: "Ngewe ntabwo ntinya gupfa," ati: "Ntabwo natinya urupfu kuko nzajya mu ijuru." Ndabyibuka, aranatubwira ati: "Njye nabayeho imyaka ihagije," ati: "Ndashima Imana ubuzima yampaye," ati: "Ahubwo mujye mwihangayikira mwebwe muracyafite urugendo." Rero ndashima Imana cyane ubuzima yamuhaye. Ndashima Imana ko yabayeho akora ibyo akunda, umwuga w'ubuganga yawukundaga cyane. Yabayeho aba mu itorero, yakundaga itorero cyane. Yabayeho amasaha menshi aspendinga muri ekipe akunda. Numva mbishima Imana, nubwo bwose période yo kumurwaza itari yoroshye na gato, ariko ndashima Imana ko yampaye ayo mahirwe ndamurwaza mu biruhande, kuko byarashobokaga ko nari kuba ndi kure kandi kuza hakaba habamo complication nyinshi cyane. Nahoze mbibwira abantu, ndababwira nti: "Ariko ubu papa iyo arwara ntahari, mwari kuba mufite abarwayi babiri, kuko nanjye nari guhita ndwarira hano nari kuba ndi." Nageze aho nshima Imana ko nibura iyo mbyutse ngiye CHK kumureba, nkamubona gusa, nkumva byonyine ndabishima Imana. Ejo bundi yitahira twaratashye, mbwira inshuti zanjye nti: "Ntabwo ndabyumva," nti: "N'ubu ngubu ndimo ndumva ejo nzasubira CHK kumusura." Hanyuma iyi minsi yose ndasenga, nkisanga ndi kubwira Imana nti: "Papa, umurambikeho ikiganza cyawe cyera gikiza." Kubera kubimenyera, kubera kubimaramo igihe, nkisanga hari ukuntu birimo biragaruka. Période yo kumurwaza ntabwo yari yoroshye, ariko ndashima Imana cyane ko yatubaye hafi. Imana yarigaragaje, Imana yarigaragaje, yigaragariza mu bantu. Abantu mwese mwadusuye ku bitaro, abohereje ubutumwa butandukanye, ni ukuri Imana ibaha umugisha. Twarabibonye kandi twagiye tubasabira umugisha cyane. Yakundaga abantu bamusuraga. Hari igihe byageraga nko muri après midi, amasaha abantu bataratangira kuza cyane, akajya ambaza ati: "Nta bandi bantu se bari buze?" Yabaga ashaka abantu, yakundaga abantu. Ababibonye mwabonaga uburyo igihe cyose yabaga yorohewe, yabaga ari souriant, yabaga amwenyura, yabaga aduhobera, yabaga adufata mu ntoki. Ndashima Imana ko twabashije kumuba hafi, tumuha urukundo, tumubwira ko tumukunda, turamusengera. Ni amahirwe nayo akomeye cyane. Rero ikintu navuga ni uko Imana nyishima cyane kuko yamuduhaye nk'umubyeyi. Tuzamukumbura cyane kandi turamukunda cyane. À toi, ma petite sœur, humura, ndahari. Twabuze mama, tubura, abura impanga ye, none na papa arigendeye, ariko ndahari, humura, ibyo Imana izanshoboza nzabikora. Hanyuma nizeye ko tuzababona, twizeye ko tuzababona ku gitondo cy'umuzuko. Murakoze, Imana ibahe umugisha.